navuga ko ari amasomo twigishijwe muri rusange, aho tuba dusobanurirwa uburyo urugamba rutegurwa ndetse n'uburyo rushyirwa mu bikorwa. Nyuma yo kubyiga tugenda dukora imyitozo itandukanye, aho bigeraho nyine bukagera ku munsi nyamukuru wo kuba twabyerekana. Kuba ari njye bahisemo kugira ngo mbashe kuba nayobora runo rugamba, ni ibintu bifata hafi iminota 13 uvuga ibintu ufite mu mutwe, so ni akazi navuga ko katoroshye. Usaba nyine umuhate ndetse no kubikora wumva ko ubikunze, atari ibintu uri gukora kugira ngo demo irangire ahubwo ukumva ko nyine ari ibintu ukunze. Twari dufite igihe gito ariko ibintu byo gukora byo byari byinshi. Biba bisaba ko hari navuga hari ukundi kwiyamenya uba ufite nyine gusa nk'aho kurenze navuga wenda nko kwifata mu mutwe, ko wabivuga imbere y'abantu ntutinye audience cyangwa public speaking, nabyo bizamo. Aba bakimara kumbwira ko ari njye uzayobora urugamba, numvise ko ari amahirwe navuga akomeye nahawe, kuko kuba turi abantu basaga 700 ukava muri umwe uri wo kuyobora urugamba kandi ari igice gisa nk'aho gikomeye, biba ari ibintu byiza cyane. Ni ubwa mbere ngiye mu bintu bya gisirikare. Nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabigarutseho, ubumenyi tuba dukwiye hano mu itorero ni ukugira ngo bya bindi bisa nk'aho ari amasomo tugenda twiga bashe kuba ari nk'aho umurongo cyangwa nk'ikintu cyabiyobora kugira ngo bashe kuba byashyirwa mu bikorwa. Ariho yagarukaga avuga nyuma y'uburezi haza uburezi, wowe nibwo twakwiye mu itorero. Nyuma yo kuva navuga yuko bizamfasha wenda niherewe ku giti cyanjye, hari indangagaciro nyinshi byanyigishije ariko by'umwihariko indangagaciro yo gukunda igihugu ndetse no kugikorera tutizigamye. Ikindi ni uko nzabasha gusobanurira abenshi batazi icyo gukunda igihugu bivuze cyangwa batabiha agaciro nk'uko bisabwa. Ikintu cyanguye ni uko adaptinga uburyo ibintu byari bipanze, ugasanga nyine uva mu gikorwa kimwe ujya mu kindi, uva mu kimwe ujya mu kindi, ariko igihe cyarageze tubona ko ari bwo buzima. Akantu kari bizare nakoraga hafi ya buri mu gitondo ni uko nikangaga ifirimbi, niyo yatubyutsaga, so wikangaga ko wasonye kandi amasaha ataragera. Icyo nzakumbura ni morale ya hano hantu, kuko bari abantu benshi kandi beza, indangamirwa zanjye. Icyo navuga wenda atari indangamirwa gusa, ahubwo urubyiruko rwose muri rusange, twe turiho muri kino gihe cyangwa urubyiruko rwa nonaha, nitwe maraso mashya kandi nitwe tugomba gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko. So navuga rero dukure amaboko imifuka, opportunities zirahari, abo kudufasha barahari, igisigaye ni uko twebwe tubishyiramo ubushake kandi tukumva ko bishoboka.